Iki? Urashaka iki wewe? Kakajumba kararyoshye, wagira ngo nako mu itaba sha. Bom! Kimwe n'iyi ndirimbo. Jewe nkubwira buri munsi, buri munsi umwe umpa amafaranga ubitaka urabona kitarike we mushenzi. Mbo shiri rwanjye. Umushenzi ni wowe wa kigabo we. Genda umushenzi, nagukuye iwanyu ndagutetura wa mushenzi we, none utangiye kujya umwangisha nini? Agakurwamo umwuka. Ndagakugwamo umwuka njye. Inzu y'umugabo. Njye nzawukore uhimbye abana banjye badahaye ujya kunkubita wowe. Ubundi si amafaranga yose uri Kanye yakaguteka wa mushenzi. Wowe urashaka iki? Urashaka iki wewe? Toka hanze. Njyewe nzajya nshaka kwinywera, nurangiza unzaneho ibintu uzokora nagukubita njyewe, urabizi. Utibeshya ndabona ngo ni agasomyi ukanyuka. Turakora arakora amafesi. Nakwereka. Mimbira abana banjye badahari. Urashaka kunyica badahari? Niko urashaka kubikora wa mushenzi? Iyo mba natanguye agacupa ngo nkwereke. Sha. Ubundi nta muziga bakaza bajya bamenyera. Uretse nze nkwereke rero aho twambariye ihene da, uretse. Bamara nsome buri ku gake. Usome gasome ba. Ubundi ari njyewe nawe ninde wasinze? Wasinze. Njyewe. Njyewe nkubwira ngo ujye kunzana amafaranga, nurangiza umbwira ngo ibiki n'ibiki, ngo nagushota ukajya iwanyu. Amafaranga yose ni ukuyanywera. Ubundi ni umugabo nakasa mufuka. None si icyo kigaragaza umuntu w'umugabo? Inshinzi. Ndishinze se ndi umugore? Ndishinze wowe nkabona ndi wowe. Toka toka. Ubundi. Ubundi nzakwice wowe. Koko barakira mwabonye mwaye. Izo mama mwe bundi nisange. Mwe muratsakuriza nibere ku kajumba kanjye nibwo nakumva kamanuka. Agira musomesha, agira musomesha. Ungana na so wa Ubundi muhungu. nta kintu amazi. Akira akira. Amafaranga yose apfumaguriye ni ukuyanywa ateka imitwe. Reka niregeze ku kajumba ndebe ko naramuka. Akira sha inywere sha. Urakecece saze. Ubundi nyewe yishyira abo nzakica. Sha kwica sha. Kwica. Umugabo. Amafaranga. Kwica. Ese wagiye kwicara atari amafaranga yanjye? Sirimo amafaranga yanjye? Sirimo amafaranga yanjye? Mugiye kwicara mutari amafaranga yanjye? Uzi ko uzi ku cyo utabakije ubundi ubwo bukuriye. Amafaranga y'ishuri ariye y'amafaranga. Mwe mwitonze, mwe mwitonze. Ako se manzi kamaze ngo muzakabari. Iyo iwacu warwa mwagasanga ubundi bumva nta bwenge ufite. Uko areba gusa. Gira ibitekerezo. Usa nazo shanyirira ku gatamani. Ngwino mwa mwa. Amafaranga y'ishuri y'umwana ariye. Amafaranga. Arya yagiye sha. Ntabwo yararaye yarapfundikiwe. Ibyo nimubinzane, Koko mbere nimubinzane. nibere kuri match Kino ubwiza kuri manzi, je ndabirangiwe ndabirangiwe. Ntabwo nshaka kumenera inzu. Uzi ko banyirukanye. Baduhangane niba ufite imyuka. Ku ishuri baranyirukanye Yewe n'amafaranga. baduhangane niba ufite imyuka. Bereke ubwo so yakoreye nyoko. Usa nazo sha. Usa nazo sha. Akira sha. Umugabo nakore hano. Akira sha. Twakomeje match mutange. Mukomeze match. Mukomeze match. Ndo kirabonye. Nimutarwana ndabakora. Kirabonye sha. Mubone. Akira sha. Isomere sha. Urakuntu ugize. Nzabakubita ahubwo nzabakubita. Ande wapfuye. Wowe. Urugo ngiye kuruvamo. Urugo ngiye kuruvamo. Ni agahungu kanjye kari kure hasi. Ntacyo, ibintu wankoreye ntabwo ubibonye. Mwahaze, mwahaze. Ntabwo ushaka kujya uteka utamasha. Umuhungu wanjye tuzagenda. Ngo nimuceceke twumvikane, ubu ngubu inzoga zabaje. Mwashoshe. Ceceka ngo ndavuze ngo muceceka ngo igihe mwahereye ntabwo mbishaka aka kanya. Soni nyoko. Mwarimo murafite, muhaguruke we. Chérie, maintenant. We. Nura. Ndavuze ngo muhaguruke, hagarara neza, simba wafate neza iwanjye. Buno umuntu w'umugore ubundi, mana yanjye, bundi Ako umugore kanajya wajyaga he? Jya vuba vuba. Habaye iki? Ande wapfuye ninde? Maze muhaguruke. Usinda ba. Agacupa kamwe. Byaragasutswawe kamwe. Kwasi. Muri muhagarare hano, fata icyo kigabo Wowe cyawe. afite imbaraga zo guhagarara kuko utabeshya. Ubundi wasinze. Wasinze. Gasinda mari. Nimutuze, mutuze. Gasinda ibivuzo. Mutuze dukomeze inama. Gasinda ingahe? Mutuze dukomeze inama ariko. Hakabaye kuvuga. Ngo iki? Enza kumena biwane. Mwacecetse ubundi mukumva, mwacecetse. Ngo iki sha? Yaramana hagati wa ruzingo zingo nzingo. Wowe wowe kutagiye kwiga bimeze bityo. Cyo agasaza we nawe. Ugasuzugura so. Urumva? Uzi ibintu uba ukoze wowe. Mwabonye. Oh, yahanganye ariko badukubise bakiri mu nama, twakomeje, byagenze bite? Ibiki? Habaye iki se? Ande wapfuye. Aya ubundi. Aya ndi mu rugo. Ariko barabivuze ngo kwitiranya umugore n'umugabo. Njye ikintu nshaka ngo amafaranga nigire ku ishuri, baranyirukanye. Ibyo byanyu mubyihoreye, njye mureke nigendere. Ande wapfuye ninde? Amafaranga niyo ndimo ndabaka ariko. Eh? Ndi kubaka amafaranga. Mwarimu wanyu yapfuye. Umubwire. Papa, mwana, amafaranga nkigira ku ishuri. Umubwire. Wanyake amafaranga nkigira ku ishuri. Ni nyina wa mwarimu. Hanyumvira, mwatewe ubwenge. Nyina wa mwarimu nyine ukubwiye ko mwarimu yapfuye. Ande wapfuye ninde? Ande wapfuye. Ndashaka amafaranga njye ku ishuri, baranyirukanye, ntabwo muri ko. Agacupa kararyoha. Sinzareka Umva mwana, inzoga. utuma akabara. Urutoki rwanjye rurambura. Sinzareka inzoga. Sibyo? Manzi, mubaze. Oya, ndekura, ndekura. Sinzareka inzoga. Urutoki rwanjye rurambura. Ariko se. Ceka twumve ikibazo cy'uyu muntu. We mudugudu, we mutekano, muceke twumve ikibazo cy'uyu muntu. Wabaye abadugudu ari umutekano se? Nzarunywa byeri we, nzarunywa n'abatarunywa numva barira ngo barake. Iyi korali yanjye ndasohokera iragize. Apologize, ibi mumbabarire mwese. Nzakunywa byeri we, nzakunywa. Nzakunywa mitsingi, nzakunywa. Numva barira ngo barake. Iti, Sheri. Sheri. Nukuri kw'Imana. Gitifu nahageze, wumvaga mudugudu nijye gitifu ahangaha muranyumva? Ngo ngwiki? Ko numva mwasaze, mwasizoye, mwacoze nkamabwira. Sha, ntabwo dusizora wa mwana we, urumva? Ntabwo dusizora twebwe. Aka kanya utangiye kwita gitifu ne? Oya, ntabwo tuzi uri gitifu se uhetse inka, uhetse nyarapanu, nyaricupa, nyariki. Ase ubundi nyuma yo gupfumagura Hano uzi ko ndi iwanjye. Habaye iki ubundi? Nyuma yo gupfumagura murasa we, vuga ikibazo cyawe wa muturage we. Ni umwana ku ishuri kutashye kare. Njye nta bintu byinshi nshaka kuvugana namwe, muhe amafaranga nigire ku ishuri. Amafaranga? Amafaranga yanjye. Reka nze. Y'amafaranga ari hariya. Turayakura. Uretse. Mwajyanye mwasi. Uretse. Mumuvuye mu kabari. Ntabwo twayamaze, twanyweye makeya. Nawereye make. Sheri, Agasha urashaka amafaranga? Shaka amafaranga ye. Wabafashe batagwa, urabona abantu ubundi batagwa. Amafaranga, uretse ngo amafaranga, ariko se jya ureka. Ubundi twiguza. Papa, amafaranga agiye wari wayajyanye. Amafaranga. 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 Uretse. Amafaranga. Itonde, itonde. Twagarangana mwe ndabakemura. Ayo mafaranga ni ayanjye, amafaranga Reka turebe. Uretse, uretse, uretse gato. Arayamujyana kuyajyana, ndakumva imanzi wazajyana. Ubwo mubona nasinze muragira ngo nta bwenge nzi. Ngaho ngera uyakuremo nyine. Ishuri se ni Uretse gato mbanze ndebe ko ari. Urashaka ko nanjye se mera nkawe? Ubwo dusize ntabwo turi abantu. Uretse gato, toka, toka. Ejo bundi, umva papa, ejo bundi abazungu baje hariya. Sekikwe. Reka mbanze kubwira ariko. Tukumpasa fumba. Kandi nzakumva. Nzakumva. Ntabwo biza, nta kintu. Genda, genda. Kwazana amafaranga ndabona. Nyine uretse Ndabagabanya, ndabagabanya. Uretse wowe urangabanya inzu yavuye. Yakagira amafaranga. Uretse gato turebe uko bimeze, sibyo? Tubikurikirane siko bimeze. Njye n'amafaranga 25,000 njyana ku ishuri. Ibi ni 5, 10. Uyu uribeshye, ntabwo ari Oya. Ntabwo yibeshya, ntabwo yibeshya, ariko Ntabwo ari ntabwo yibeshya. Ntabwo ari 5. Ntabwo wanize kwanza, ntabwo wize. Ureka muhe. Ariko sha, ubundi burya uretse ngwere kandi ubundi ntabwo wize. Njye narize ko Ntabwo ni Uretse njye menshi. gato, Ni njye uretse menshi. gato. Kuko amafaranga ni bizana abagabo. Ntabwo uzi gusoma. Ndabizi. None uretse gato, tugende gato. Saja. Ntabwo apangira ngo Aho witonde sha, mutazanyiba abantu b'uyu ndabazi. Genda gake. Ngewe mba nzi ubwenge. Birarangiye, bashinze ihembe. Babaza mwereka ariko. Noneho twagiye rata, nsomera hano baravuga. Aranditse ngo Kaza utazanyiba sha. Igihe wabajije watega musomezi. Reka nibarize umwanya. Ntabwo ugeze wiga. Wowe se warize? Wowe ba wigiye hano. Uko areba gusa. Ujye umenya ko n'inzara. Data, nsomera hano. Ujye utangura. Nsomera. Niyo masomo uratuyanga. Enda yaguhashe, handitse ngo iki? How many How many sectors? Ese ni icyongereza urakizi? Eh. Ariko sha uriya kagabo uziko Hanyuma burya amafaranga agiye. Akaga buriya rero. Ntabwo nahajya, ntabwo ajya ku ishuri, ntabwo ajya ku ishuri, nanjye mutima. Nkajyamo amafaranga. Ntabwo ujyayo. Uzi amafaranga ushaka nayo. Amafaranga y'ejo bundi mwarayariye, nazanye umukiriya murarya, none mutangiye gusa. Wowe nawe ugera mu bakobwa kwanza. Si mama yagwengeyewe. Wende icupa. Noneho data, wowe Irindi cupa. Wowe uretse gatoya. Yego, urabizi. Uzi gusoma? Ndabizi. Icyongereza numvise ugiti gusa. Aha. Sibyo? Mm. Buriya ushatse hose ibintu byararangiye, byabaye fresh. Ngera kwe muri bitama amafaranga. Ese ushatse kumbwira yuko nasoza kwa Ni njye. Amashuri wayashoje, byararangiye. Ntabwo nabyumva, ntabwo nabyumva, ntabwo nabyumva. Ubwo se sinyafongeze arabona akahe? Umva! Arabona akahe kazi? Ariko sha, ko wize gusoma ntayo nize, simbatunze simbakesheje. Nawe ni kubw'amanyanga yawe. Nawe uzayakore, ntabwo ubizi. Ntabwo nawe umupfumu rero. Uzabireke. Birandagize. Jya kwiba, jya kwiba mwana. Genda, jya pumva imbara. Oya, ngo ninjye Ntabwo kwiba. ujya kwiba. Ngo ninjye kwiba. Gira akete. Umwuga dukora njye na so Ahubwo. urabatunze, urabatunze. Ngo njye kwiba. Jya kwiba. Uriya sha, wowe harya ngo ukeneye ibiki? Uriya ntiwaba uciyeho sha. Oya. Harya ngo bimeze bitira? Nindi cupa mugabo kinywere. Nta yindi nzoma kujya kuba amafaranga. Wow, uyu muhungu afite ibibazo bimeze bite? Uriya. Mushi. Uyu muhungu. Ninde? Ingofero yanjye iragwa. Uri kuvuga nde? Uyu nguyu. Ngo ndi kumubona ninde? Uyu nguyu bamwita Ninde? nimba ari Icyo ni ikigage cyo kwa Uwanjye. Semadere mama wangu. Simbi. Ajye mugabo. Simbi. Ahubwo njye None wampaye ngongera. Isomere mugabo wanjye, isomere, isomere. Ubundi twamwirukanye. Ngize muri Alice. Nave hano, mubwira ave hano, ntabwo nkimushaka hano. Buretse. Aransuzugura, nanyubahanga nyina, kura hano ingegera, jugunya hanze. Uriya nagende. Hanze. Inzoga, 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 ibintu by'inzoga. Bitumye nicana n'umugabo. Ariko kazisinze we. Iby'inzoga se, nta kintu ndi kwibaza. Faranga nta muntu udushitse gutuburira. Mabuja, Meze gute se mushuti? Ni sawa. Meze Amakuru? neza. Kuri kwivugisha se byagenze bite? Bihorere. Ibirebire. Ni birebire cyane. Cyane mba nzakubwira. Wese ugiye? Nanjye nari ngiye guhaha, hari utuntu ngiye guhaha. Tumeze Umushyitsi uri neza. buze kunsura. Umushyitsi? Chéri wanjye araje aza kunsura. Wow, ni umusore? Yego. Ni mwiza? Iki? Eh. Ongera uti mwiza. Abagabo siko nabonye babaye abibura. Ngo. Urizeye ko uzamubona bya nyabyo? Yego, ndamufite gutya. Yego. Cyane. Ariko ntabwo wabyizera. Abagabo b'iki gihe barabeshya. Oya. Mwibiri banga. Mm. Kiretse. Mbwire. Usibwo we usikuna nkunda maze Ntuzabyizera. Numva ibyo nge nta nabijyamo. Umugabo Bitewe n'umwana n'ukuntu w'undi, abagabo noneho abasore babeshya kubi. None se Keretse aho njye ko kantu mukunda, bakoresha. njye ko mukunda ibyo bintu, njye ntara ko mukunda ibyo bintu ntarigeze atarigeze anabikora. Ni ukukubeshya rero, arakubeshya. Yego. Barabeshya sha, abagabo barabeshya. Noneho njye bitewe n'ukuntu Sindarwana nawe buri munsi, turwana manywa nijoro, manywa nijoro. Ahubwo Turi numvaga kurwana. urimo uravuga ngo ukuntu ngo turwanye ngo niba Wabyumvaga nivugisha, turara turwana manywa nijoro. Abagabo, nta musore nutakora ibintu mubwiye ntabwo bizakunda. Reka wowe nguhereza agati, subize ko dutanga n'imiti se, baguhereza agati Kandi nabyo se. koko we ibyo bintu narabyumva. Se nkaguha agati se, ubundi ukareba Kuko arisa se noneho birakora. agukunda bya burundu. Bya nyabyo. Havuze kakaguha. Oya we kawe. Uri amafaranga ufite gusaba agafuragiro ko kujya kwahira umuti mu bisambu n'iki, byari gusaba akantu nyine runaka, none ntiyaba na make ntacyo. Yego, none se harya mukoresha ubu se hari amafaranga mfite ra? Uzi se, wenda nushaka niyo yaba 5 nta kibazo, nawe menshi niyo yaba ari 5 gusa. Urakora, urabyizeye kuko Aragukunda hamwe akubura akabonamo marayika, yakubona akabona ni marayika, ni imva do. Urabeshya. We mbwira, ufite 5 udahari, ushaka kumpa 5 byonyine? Nari ngiye guhaha ariko Ufite si 5 yonyine umbwiye. 5 ntacyo. Ariko uraba ukora uwo muti kuko ndamukunda, ndamukunda ku buryo nanjye mba nifuza ko yankunda nk'uko mbishaka. Ntacyo. Ngaki. Hano. Mu izina rya Yesu. Ibi ni ibiki kubanza Oya. kuyaciraho? Kugira ngo nyine hazaze Umuti n'andi ukore. n'umuti. Waba wowe ndakuzi, uri umushuti wanjye. Eh, Burya ntabwo wowe ujya subizi. unkorera utuntu Ntabwo twinshi. nakwe kubana nyoko kugira ngo abane n'umugabo ari we wese wenyine namuhaye ku muti. Ubona badasazanye se? Mama niwe wamuhaye umuti. Urabona Bikaba badasazanye. bigeze aho. Ujya ubona barwana, ujya ubona barwana. Ariko urabizi nawe ko ndi mwiza, uramufasha umuti mwiza uramugabo. Uyu muti, Yego. uyu muti iyo uwushyizemo nuza nko muri mukaro ugashyiramo gake, fasha nkwereke. Agacyayi se karimo amata? Aya mata ntabwo bigendana n'amata. Umuti Ni ntabwo ugendana mukaru n'amata. gusa? Mukaru. Wabonye? Yego, kari mwinshi. Uyu ushyira muri mukaru uyu. Yego. Ubundi ugashyiramo ufata ukuntu ufata ubigenza uko ufashe uku, ugashyira muri mukaru, ugashyira muri kuvuga yitwa nde? Yitwa Habimana. Habimana ni mwiza se? Ntacyo. Mwiza, avuga ati mwiza, wongera mwiza mwiza yego, siko nabivuga buka. Ubu aragukunze cyane. Mbabarira Reba hano. gusa, ahubwo Urakora urimo mu reba hano urangiza. ukora mu sibyo? Mm. Ushyire mu gakombo, ushyiremo gakeya nyine, uvuga ati we Habimana, uyu ni umukunde, uyu ni umukunde nguhaye, ngugaburiye. Ugomba kunkunda. Ugomba kunkunda, ukankunda njyenyine. Yego. Naho ni uko ugomba gukunda atari njyewe, na n'uwo ugomba gushyukirwa atari njyewe. Mbese akaba ari wowe ahora ashaka Nabyo gusa. birimo. Yajya guca inyuma rero utabivuze ibi byose, yajya guca inyuma. Ibyo gushyukwa. Urabona umuntu agomba kurarikira cyangwa se ushaka kubyita uko ushaka, uti wowe Habimana, uyu ni umukunde nkugaburiye, ugomba kunkunda, ukankunda n'ubwenge bwawe bwose, ukankunda n'umutima wawe wose, aho uri hose ibyo Akaba ari utekereza. Anje atekereza. Cyane. Nawe Atazagira wivuga. umuntu umutwara. Nawe wivuga, nawe wivuga nyine ngo nta wundi muntu ugomba gukora siporo njyewe Anje. Noneho uyu nawe, ubundi uyu nawe urakomeza ufata gake, ugasiga mu ushyire mu kiganza gutya. Ugiye kumusuhuza. N'utuvuta, utu tuvuta ushyire mu kiganza, n'undi uvuga we Habimana, ugomba kuba uwanjye, ugomba kuba umugore wanjye, ugomba kuza ugasaba ugakwa, umwanya akambara ikamba. Kiravu, ubu ngubu ngiye guhaha. Ubwo ataza agasanga mu rugo simari. Ubundi niwe wanjye. Ni ukuri. Neza oje utabikora. Ni ukuri. We cyangwa aho genda, nanjye reka ngende. Reka njye Njya kureba wa guhaha. mukecuru ari hepfo, wa wundi nawe nyine w'inshuti yanjye, njye kumureba tuganireho. Urakoze. Bye. Ibintu byabuze ubwenge, ndayatsindiye aya, ndayatsindiye aya. Haguruka, haguruka, uzagenda uzabona, uzagenda uzabona. Ariko ibicu iby'abapfu baravuga ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Ibyatsi nayoraguye hariya ndabigihaye, kirabitora ku note ya 5 we. Ukuntu amafaranga yabuze ariko bicucu we. Ntawe uri igicucu nk'ibijya biza mu rugo byose tuyakura. Ariko sha muri ibigo. Cya uyu muntu njya mwizera. Reka nongere ndebe. Hatataba nuburiye. Harya aka amaye yambwiye ko mfata gakeya nkanyanyagiza muri mu oya ntabwo ari igikoma ni icyayi cya mukaru. Okay, aka ko nagafashe kanongere nkabike kuko se wagashyira mu gikapu kugira ngo ntaza kugata. Ninjya guhaha ibyo mashye ndahita ndeba mu gikapu yuko katatakaye. Aka nakamaye ari ako kugira ute? Kugira utera? Ubwo se ko kanananiye no kugapfa? Rwose ndatsindiye. Ariko amafaranga ntsindiye ni wa musore ndamutsindira ngo yitwa Habimana. Ariya nawe ndatsindiye nawe ndamutsindira. Uriya mutima muhaye biriya byatsi ndabizi neza birakora. Biriya byatsi birakora ahubwo Habimana uwo nguwo arahita bakimuha umuti arikundira ngewe akunde ngewe pfa ashake nge. Ahubwo ndabona wa mugabo ngo ni mupfumu nawe ngiye kumureka uwo musore ahubwo niwe nshaka kumureka umva. Uriya musore ahubwo niwe ngiye tugiye kubana. Uri kariya gasaza tubana duhora turwana dupfa ubusa dupfa inzoga. Habimana wowe.